N'Imana ni umugabo. Oya se. Eh. Ntukabeshye abantu. Imana ni umugabo sana. Wabibwiwe n'iki? Mu mutima gwanje. Imana ni umugore. Wapi, wapi, ahubwo shitani niwe mugore. Mugore ni shitani, umugabo ni Imana. Nanapfa ku buryo Imana mpaka inyiyeretse. Imana ni umugabo, ni igitsina c'abagabo. Wala abagore buri Imana ni umugabo, umugore akaba shitani. Buriya kubera ko shitani yaterese Imana, iramubwira iti: "We itonde, we ntangana nawe." Yego. Cyangwa uzashingirwa ahandi. Ibyo wapfuye. Shitani yari umugore, abwira Imana ati: "Ngwino unterete mwana." Yego. Shitani ni mwiza nawe pe. Imana arambwira ati: "Oya." Mfite n'ibiceri n'amafaranga. Ntibishoboka. Ii. Bavuga ati njye mfite. Uzi ko shitani yabwiye Imana ati, shitani abwira Imana ati: "Njyewe reba we, reba wowe do." Do. Byose ndabigukara. Nari nyibajije Isa, urumva hari abantu bamufashije, uri kumva avugamo ba Samadavu, avugamo ba Yago. Ahubwo ndibaza uyu munsi inyogo ye nawe agiye gutangira kugufasha muri comedy zawe? Yego, inyogo ye yiyemeje kumfasha kuko urugendo rwe akenshi nyine mbiziho bike, uko Yago aho bahereye nyine amufasha, ariko yarande barambwira ati: "Wana Yago ntacyo twapfuye, ni umubyeyi mwiza." Ahubwo nanjye neza nagiriwe na Yago, nanjye ngiye gufasha uko nshoboye ngo utwikire Isa. Ndabeshye? Ugiye gukora iki? Ngiye kumushwanyagura, ngiye kumutatamura, mutunganye mu magara. Mfasha mu kugira ngo Abanyarwanda bamenye Mucunyi. Abanyarwanda nibakumenya barakumenya ukora iki? Ah, nyine ikintu warumbajije nyine ati se Abanyarwanda bazamenya nkora iki? Isa yavuze ko ari mucoma. Ntabwo ncoma inyama, ahubwo ikintu nkeneye ko Abanyarwanda bamenyeraho, nkina comedy cyangwa se filime, nkanazandika, zaba ndende nyine, filime izi ngizi ndende, haba ari ibi TikTok, comedy ariyo yose, ikintu cyitwa nyine sinema ukibyumva, buri kintu cyose nkisangamo. Comedy nkina hari comedy nyine nk'uko mubibona hano, hari comedy zifite nyine ubwoko butandukanye, cyangwa se ubwo nabyita qualité bitandukanye nyine. Hari comedy zisabira gukoresha sound yawe nk'ubu ku giti cyawe nyine, wenda nkaza kuvuga ibintu bimva ngakoresha sound yanjye. Hari na comedy ukoresha ukaza gukoresha effect yajya, ubwo mbivuze neza, cyangwa akaba ari andi majwi y'ikintu y'abantu runaka cyangwa se ikintu runaka, ariko ukaza kugaragaza ibikorwa, action gusa ukayigaragaza, ariko atari amajwi yawe runaka. Rero zose ndazikora, ubu ngubu birahari kabisa, batwitege. Kuba mwebwe mwese mwahisemo gukurikira kino kiganiro umunsi ku wundi, mureke dushyigikire.